ndafuje kandi ndakaze kisanzwe muri uyu munsi niba ari ubwambere tubanye nawe ikaze cyane kandi mukomeze kumushyitsa ukande subscribe asaho ngaho cyangwa sabone kugira ngo nawe winjire muri famili yacu niba kandi dusanganywe ikaze nanone muri video y'uyu munsi so muri video y'uyu munsi twateguriye amakanzu meza cyane agezweho mashyashya ya arimo kuza ubu ngubu meza cyane niba uri mu rukundo ibintu bigezweho niba uri mu rukundo kudodesha iyi video ni iyawe muri iyi video harimo amakanzu adoze cyane cyane mu bitenge n'andi matisi atandukanye ariko meza cyane kandi wakwambara ukumva uri comfortable ukumva uri free ukumva umeze neza aha ngaha amakanzu ni menshi cyane kandi meza please ndamurebe urangiye kandi nugira ikanzu ukundamo tubwire muri comment section ujyemo wandike tubwire aho uherereye utuguhe ikanzu ukunze hanyuma tuyikugezeho cyangwa tukubwire uburyo wayibona bitewe n'aho uherereye muri iyi video nanone usangamo amakanzu ushobora kwambara muri weekend ushobora kwambara uri mu rugo ufite abashyitsi cyangwa se watembereye bisanzwe bitewe ukunda aya mavideo dukora witwereke kandi ukomeze kubana natwe mu mavideo yose tuzaba twakodinga nta kundi wabikora ibyo ni ugukora subscribe ukajya ubana natwe muri video za buri munsi guys abashuti banjye bo muri Congo abashuti banjye bo muri Uganda abashuti banjye bo muri mu Burundi ndi bahora bambwira ngo sinjya mbasuhuza ariko noneho ndabimenyetse shout out to you guys b'ingenzi cyane kuri twe so iyi video murebe kugira irangiye kandi muri muri komenti muri feedback and then don't forget to subscribe please to subscribe murakoze cyane mukomeze kugira amahoro y'Imana naho ubutaha.